ikintu Ariko kimwe. Ubugome ni ishyano. Ubugome bwawe. Wishe nde? Ko ari mugome wishe so? Ntacyo. Njyewe wabonye nica, hari amaraso yigeze ngo muganga hari ikimenyetso kigaragara ko njye nishe? Urebe ukuntu urimo kwisararanga nk'ubugize ibyago, ngasanga hanti ibintu avuga koko nibyo, sibyo? Wintera ubwoba. Ne kugutera ubwoba. Nta ruhu ndwaye. Uzamenya uwo ndi we. Ntawe ninsanga urwaye. ibyo uvuga. Nta ruhu ndwaye, nta pressure ndwaye, wintera ubwoba kandi singusuduje. Sawa, tuzaba tureba. Alright, inkuru nziza kandi inkuru y'incamugongo ni uko uyu nguyu Hunter yongeye kubyuka cyangwa se abaye apfuye. Ngira ngo ibi ngibi byose ni ibintu tugiye kureba, ibintu byose ni ibintu tugiye kugarukaho, twinjiremo turebe ese Hunter bigenze gute, ese Hunter biraza kurangira gute, Hunter araza gupfa cyangwa se ntabwo ari buze gupfa? Ibi byose nibyo tugiye kureba. Ese biraza kugenda gute, biraza kugenda gute? Umurozi, umwicanyi, uwo nguwo rero nta wundi ni Isabelle. Isabelle ni mubi cyane, Isabelle ni mubi cyane kabisa. Ngira ngo mwabibonye ibyo yakoze, mwabibonye kabisa, ngira ngo murimo murabibona, murimo murabibona. Ese biraza kugenda gute? Hunter ubuzima bwe burarangiye neza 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 cyangwa ntago burangiye? Icyo ni ikibazo twibaza, dushaka kureba muri ino episode. Ese birarangira gute, biraza kumera gute? Ni ikibazo, ni ikibazo kabisa, ni ikibazo kubera ko aramutse apfuye ibintu bizahinduka ibindi bindi, ibintu bizahinduka ibindi bindi kabisa. Ibintu byaba, sinzi uburyo byakwitwa, sinzi uburyo byakwita, gusa hano biteye ubwoba, biteye ubwoba, biteye ubwoba kabisa. Ni ibintu byo kwitondera, ni ibintu byo kwitondera kubera ko Hunter niba adapfuye arazutse. So rero ikintu nshaka yuko mumbwira cyangwa se nshaka yuko munkorera ni mwandika muri comment mumbwire: ese iyo umuntu ari muri koma agashudukira hejuru akatongera akaryama agasinzira, biba bigenze gute? Aba apfuye cyangwa ntabwo aba apfuye? Nimwandike muri comment mumbwire: iyo umuntu ashidukiye mu birere hejuru ahantu nka hariya kure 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 kure, akongera agahita abyuka ari muri koma, biba bigenze gute? Aba apfuye cyangwa ntabwo aba apfuye? Ndashaka yuko mwandika muri comment mukambwira. Njye ntabwo mbizi, njye ntabwo mbizi, ntabwo mbizi kabisa. Nimwandike muri comment mumbwire: ese biba bigenze gute, biba bigenze gute iyo umuntu ashidukiye hejuru mu kirere nka kuriya, akongera agahita aryama, akongera agahita amera kuriya, biba bigenze gute? Munsobanurire, mumbwire, kubera ko njyewe ntabwo mbizi, ntabwo mbizi. Ariko ikintu cyo gihari ni kimwe, ni uko Hunter atagomba gupfa. Hunter ntabwo agomba gupfa, byakanga byakunda byakemera byanoga, Hunter ntabwo agomba gupfa, ntabwo agomba gupfa kabisa, ntabwo agomba gupfa habe na gato, habe na gato, habe na gato, habe na gato, kubera ko apfuye ibintu bimwe na bimwe byarangira, ibintu bimwe na bimwe byakangirika. Yaba ari Vumiriya, cyaba ari ikibazo gikomeye cyane kuri Vumiriya, yaba ari kuri umuryango wa Nkuranga, nabyo byaba ari ibibazo. Icyo Muranga yaba abonye, ahubwo umuntu waserebura cyangwa se umuntu wakishima ni uyu nguyu Nkuranga. Nkuranga ashobora kwishima, ashobora guserebura, kubera ko mwibuke ko neza afite imitungo, afite imitungo yiwe n'imitungo ya Nkuranga yose yahita yegukana, yahita yegukana. Ikindi mwibuke neza ko uyu nguyu Hunter nta mugore w'isezerano afite, nta mugore w'isezerano afite kugeza ubu ngubu. Ntabwo imitungo afite, ntabwo imitungo papa we yamuhaye cyangwa se imitungo papa we yamugabiye, ntabwo isharinze ku mugore we cyangwa se ntabwo ayifatanyije n'umugore we. Ni ukuvuga ngo rero ikintu gihari ni uko uyu nguyu Hunter aramutse apfuye, uno mugabo Muranga yaba abyungukiyemo, yaba abyungukiyemo 100%, 100% kabisa, kubera ko yaba atomboye, yaba atomboye, yaba abonye imitungo yiyongera ku yo yari asanzwe afite. Kandi mwibuke ko neza uno mugabo Muranga nawe yari asanzwe afite imitungo myinshi, yari asanzwe afite imitungo myinshi cyane. Niwe usigaye ufite kampani, uri kuyobora ibiki n'ibyo ngibyo, bamuhaye amamodoka menshi cyane, bari baramuhaye n'amazu menshi cyane, nubwo Hunter byagaragaje yuko havutse imvururu z'uko bamuhaye imitungo myinshi, ntabwo arusha Nkuranga, kubera ko Nkuranga we yari asanzwe anabiyobora, hari n'ibyo yari asanzwe afite bitari biriya bamuhaye. Ndagira ngo icyo kintu mucyumve neza, mukizirikane. Kuba muzehe, uriya musaza yaripfiriye akagenda, ntabwo bivuze yuko atari yarakoze neza inshingano ze, kubera ko imitungo. Iya Nkuranga n'iya Hunter ni nkaho n'ubundi bijya kungana, ni nkaho bijya kungana. Gusa sinzi niba wenda yarashyizemo akarengane, hakazamo yuko wenda uno Nkuranga we yabashije no kuyimanaginga, agatuma inakura, iterambere rikiyongera mu mitungo ya muzehe. Wenda byari kugira uruhare runini cyane yuko n'ubundi yazafata ibintu byinshi, akaba yarafashe bikeya. Ibyo ngibyo ntabwo mbizi, wenda wasanga hari impamvu yabikoze. Ariko urebye ugereranyije, bari banganyije. Kandi mwari mwanabonye yuko yari yazanye n'umunyamategeko kugira ngo nawe abisinyeho, abinonosore. Uriya munyamategeko byazanye byari ukugira ngo abishimangire neza, abyerekane yuko hariya hantu nta kintu na kimwe yibeshye, kandi ko nta kimenyane na kimwe kirimo. So muri kumva rero iyi filime rwose, dusenge Imana, dusenge Imana, uno mugabo Hunter ntapfe kabisa, kubera ko apfuye byari ibibazo cyane, byari ibibazo bikomeye kuri uyu nguyu Vumiriya, umwana muri rusange na mama Vumiriya. Byaba ari ibibazo. Ntabwo yaba azi ngo ubuzima bwe bwerekeje, ntabwo yaba azi ngo ubuzima bwe buzarangira he, kubera ko atangiye kujya mu mazi abira, yaba atangiye kujya mu mazi abira, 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 abira cyane, ariko abira cyane, abira cyane. So dusenge rero, dusabe Imana uno mugabo Hunter ntapfe, akomeze yibereho kabisa. Nicyo kintu twamwifuriza. Gusa sinzi niba mwanditse muri comments mumbwira: ese iyo umuntu ashidukiye hejuru mu kirere nka kuriya biba bigenze gute? Ubuzima bwe buba burangiye cyangwa ntabwo buba burangiye? Nimwandike muri comment mutubwire. Turashaka kureba mutubwira, turashaka kumva mutubwira ibitekerezo byanyu. Mwandike muri comment: ese iyo umuntu ashidutse mu birere kuriya ari muri koma, biba bigenze gute? Biba bigenze gute? Mutubwire muri comment, biba bigenze gute? Kubera ko uburyo yashidutse mu kirere akavuga ati "Ma", agasakuza izina rya mama we, wagira ngo yarapfuye, nko kwa kundi nyine umuntu ashiduka akajya hejuru mu birere akavuga izina ry'umuntu akunda, ariko ibye birangiye. Wasanga ibye byari birangiye. Reka rero mutubwire, mudusharinge twumve neza: ese biba bigenze gute iyo umuntu ashidutse kuriya mu birere, akahita yongera akagira gute, akahita yongera agasinzira, akaryama? Mutubwire, mwandike muri comment, ibitekerezo byanyu birakenewe. So mu gihe rero turimo turakurikirana, tugiye kureba neza ibigiye kuba kuri Nkuranga, niba apfuye cyangwa adapfuye cyangwa niba azutse. Tugiye kureba muri uyu mwanya, mu minota 2 yonyine cyangwa se mu masegonda. Mwandike amakomenti menshi cyane. Ikindi, nimukore subscribe, subscribe zanyu zirakeneye. Mukore subscribe, kubera ko iyo ukoze subscribe biba byiza. Iyo dukoze ikiganiro, iyo dusohoye filime, wowe icyo ukora ni ugukanda ku ibuto, ukanda ku ibuto, ukahita ukanda kuri iyo notification uba ubonye, ubundi ugahita winjiramo neza, ibintu byose ugahita ubikurikirana 5 kuri 5. So ikindi, nimusharinge nyabuna, nimusharinge inshuti n'abavandimwe, nabo baze birebere, baze bakurikirane ino filime nziza, Inzira y'Umusaraba. Abantu bose baba barimo barareba, abantu bose baba barimo barakurikirana 5 kuri 5, ubundi turyoherwe twese, kubera ko biryoha bisangiye, ntabwo bijya biryoha urimo urisangiza, urimo urakoramo wenyine. Biryoha nk'ubugari. Ubugari ubundi buryoha busangiwe. Uzarebe iyo wasonze ubugari ukaburya wenyine, ntabwo wumva uryohewe rwose, ntabwo wumva uryohewe, wumva hari ikintu kibura. So turaza kureba rero mu kanya: ese biraza kurangira gute? Biraza kurangira gute? Biraza kugenda gute ibi byose? Ni ikibazo. Mu kanya rero turaza tunagaruka kuri uyu nguyu Michel ugiye kuba mu muryango wa Nkoranga. Yabyishimiye cyane, yaserebuye. Ariko ku rundi ruhande nanone uyu nguyu Isabella akaba yarakaye cyane cyane cyane, bimwe biteye ubwoba. Yenda kumira umuntu, yenda kumurya kabisa. Ni ikibazo giteye ubwoba. So ariko nanone ku ruhande rw'uyu mugabo. Hunter amaze igihe kinini cyane ari muri koma, amaze igihe kinini cyane ari muri koma. Sinzi niba umuntu yamaramo iminsi ingana kuriya ngo akomeze abeho, ngo akomeze abe muzima, kubera ko amazemo igihe kinini kabisa. Ni ugusenga Imana. Nta muntu. Nibese kandi uyu nguzanyo Murebe ibyo. Shigiye boss, shigiye boss. Aba ari igihe baherekeza kwa muganga. Se Michel ko atangiye kubeshya mama Vumiriya, ndetse na Vumiriya arashaka kugera kuki? Araza kunguka iki? Ibi ngibi byose arimo arabikorera iki? Ni ikihe kintu kirimo kiratuma abeshya bigeze aha ngaha, kirimo kiratuma abeshya by'aka kageni? Kubera ko ubundi twari dusanzwe tuzi ko Michel ari we muntu wagendaga akabwira inkuru kwa Vumiriya, ndetse na mama Vumiriya akababwira buri kimwe kimwe cyose, akababwira buri kimwe cyose, akababwira amakuru yose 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 yose, guhera hasi kugera hejuru. Ariko ubu ngubu byaje kugaragara, cyangwa se birimo biragaragara yuko noneho aho kugira ngo abahe amakuru arimo arababeshya, arimo arababeshya. Ese arashaka kunguka iki? Arashaka kugera kuki? Ni iki ashaka kugeraho muri rusange? Ibi ngibi nibyo dushaka kureba, nibyo dushaka kwinjiramo neza. Twinjiremo neza, ducukumbure, turebe ese kubera iki uyu nguyu Michel atangiye kubeshya, atangiye kubeshya, atangiye kubeshya. Ariko bino birababaje, bino birababaje kabisa. Ubundi ntabwo twakagombye kubona bimeze gutya, ntabwo twakagombye kumva Michel abeshya, noneho akabeshya by'aka kageni, noneho akanabeshya Vumiriya, akabeshya Vumiriya, akabeshya mama we, akababwira yuko Hunter yagiye, akababwira yuko Hunter yagiye muri Amerika, kandi azi ibintu byamubayeho, azi ko Hunter bamuvunnye umugongo, azi ko Hunter atakibasha kugenda, azi ko Hunter ari muri koma. Ibintu byose arabizi neza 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 ku murongo, ariko we ntago arimo arashaka kubwiza ukuri Vumiriya, ntago arimo arashaka yuko Vumiriya amenya ukuri, ah? Ese arashaka kugera kuki? Arashaka kugera kuki? Iyi ngiyi rero ni sad news, cyangwa se amakuru atari meza, amakuru ababaje, amakuru ababaje kabisa. Tukaba tumenyereye yuko Vumiriya ahora ku ruhande, Vumiriya ahora ku ruhande rwa Michel, Michel nawe agahora ku ruhande rwa Vumiriya, ariko ntago ubu ngubu Michel turi kuvugana kabisa akiri ku ruhande rw'uyu nguyu Vumiriya. Sinzi ikintu cyajemo. Kubera iki atangiye gusa nkaho amuhisha, kandi akamuhisha ibintu byinshi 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 cyane, ibintu byinshi by'ingenzi? Se kubera iki arimo arakora aya mafuti yose? Kubera iki arimo arakora amanyanga yose? Ibi ngibi byose nibyo dushaka kuza kurebera hamwe, nibyo dushaka kwinjiramo neza, turebe se kubera iki ibi ngibi byose arimo arabikora. Gusa bino bintu ntabwo ari byiza pe, bino bintu ntabwo ari byiza. Ubundi yakagombye kubireka, yakagombye kubireka akavumiriya, yakagombye kubireka akavumiriya kabisa, ubundi akababwiza ukuri. Ariko we ntabwo arimo arashaka kubwiza abantu ukuri, kandi ukuri n'ubundi guca mu ziko ntabwo gushya. Ibyo yigira ibyo ari byo byose n'ubundi bishobora kuzajya hanze, bishobora kuzagaragara. So sinzi rero ikintu agamije muri make. Ese arashaka kugera kuki? Kubera iki Michel arimo arabeshya gutya? Kubera iki arimo arabeshya bya kano kageni? So niba rero wabashije kuba wamenya, niba wabashije kuba wavumbura impamvu cyangwa se ikintu kirimo kiratuma Michel abeshya kuri runo rwego, kuri runo rugero, ndashaka ko wandika muri comment munsi mo aho ngaho, tubwire kubera iki Michel atangiye kubeshya, kubera iki atangiye kubeshya, kubera iki atangiye guhemukira Vumiriya. Ah, mwabonye ko Vumiriya ahantu ari ntabwo yishimye, ntabwo atuje, ari mu bibazo, yenda gupfa, ibibazo biramurenze. Kubera iki Michel arimo aramubeshya aho kugira ngo amubwize ukuri? Kubera iki bino bintu arimo arabikora? Kubera iki? Mwandike muri comment. Ibintu birababaje, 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 kubera ko Vumiriya akeneye umuntu umutabara, Vumiriya akeneye umuntu umuba hafi, ariko uwakagombye kuba ari amuri hafi niwe urimo uramutererana, ari we ari Michel. Mwandike muri comment mutubwire kubera iki Michel arimo arakora bino bintu. Ubundi yakagombye kuba ari we. Ubu ngubu usigaranye na Vumilia yakagombye kuba ari we muntu umufatiye runini, ariko reka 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 reka, ntago arimo arabyikozwa. Ese arashaka kugera kuki? Ashaka kugera kuki? Ndashaka ko wandika muri comment ukambwira. Andika muri comment tubwire igisubizo, arashaka kugera kuki? So nubasha kugisubiza rero, uraza kuba uri kutwereka yuko uba urimo uradukurikirana nawe 5 kuri 5, yuko iyi filime ya My Daughter uba uyikurikirana umunsi ku munsi nk'uko natwe tuba turimo turabagezaho episode akantu ku kandi. Andika, andika, andika munsi igitekerezo cyawe, wandike comment. Birakenewe, birakenewe kabisa. Turebe impamvu ni uko iki ibi ngibi byose uyu nguyu Michel arimo arabikora. Ese Vumilia yamuhemukiye iki? Vumilia yamuhemukiye iki? Yamucumuyeho iki? Ha? Yamucumuyeho iki? Vumilia yacumuye iki kuri Michel ku buryo Michel atangiye kumuhemukira by'aka kanya? Twabonye kera inshuro nyinshi cyane aho uyu nguyu Michel yagendaga aha amakuru Vumilia, akagenda amubwira ibintu byose, akagenda amubwira buri kimwe, akagenda amubwira n'ibyo atamubajije n'ibyo adashaka no kumenya, akagenda amuhereza amakuru akantu ku kandi. Ariko ubu ngubu ntabwo arimo arabyikozwa, ahubwo arimo aramubeshya, kandi bikagaragara yuko arimo aramubeshya abikuye ku mutima. Ari kumubeshya abikuye ku mutima, abikuye ku mutima kabisa. Noneho we ngumva ahantu ibintu bibera bibi, noneho we yatangiye no guhimba n'ibintu bitarimo, yatangiye no guhimba n'ibintu bitarimo, avuga ngo yagiye, ngo yagiye ngo hanze, ngo yasubiye hanze, ngo yashoboye ngo agiye ngo kwibanira n'undi mugore, ngo n'undi muzungu. Ngira ngo ibintu byose mwabyumvishe, ngo agiye kubana n'umuzungu. Ibi ngibi bigatuma mama Vumilia atekereza ibintu byinshi cyane. Mama Vumilia arimo aratekereza ibintu byinshi cyane, arimo aravuga ati: "Buriya nta kundi, buriya yagiye." Kandi se umuntu byahisha? Umuntu yibereye muri koma, umuntu ari muri koma, ubundi we arimo aramukiniraho, arimo aramukiniraho avuga ngo yagiye, ngo yagurutse, yagiye. So muri kumva rero ahangaha biba bigomba kutubera isomo, bigomba kutubera isomo rikomeye cyane, kubera ko babyita gukina ku mubyimba, babyita gukina ku mubyimba. So yaba ari Vumilia arimo arakinwa ku mubyimba na Michel, ndetse n'uyu nguyu nuza nawe, uyu nguyu Hunter nawe agakinwa ku mubyimba na Michel. Ni ukuvuga ngo Michel arimo arabakina ku mubyimba ari babiri, ari abantu babiri bose arimo arabakina ku mubyimba. Ese arashaka kunguka iki? Arashaka kugera ku ki? Ibi ngibi byose nibyo dushaka kureba, ibi ngibi byose nibyo dushaka kujyamo twitonze, tudahubuka. Kubera iki ubundi bino bintu byose arimo arabikora? Wagwan, bimeze bite? So mwandike muri comment mutubwire kubera iki Michel atangiye gukora bino bintu byose. Ese ubundi Hunter we yaramwangaga? Uko bigaragara, ikintu kigaragara cyo, Michel atangiye guhinduka muri iyi minsi. Michel atangiye guhinduka muri iyi minsi, kubera ko mbere ntago ari gutya yari ameze, mbere ntago ari gutya yari ameze. Ntago yangaga Hunter bya kano kagero, ntago yamwangaga. Mwanabonye n'igihe Nkuranga yigeze kuvuga ati: "Ndashaka yuko ukundana na Hunter, noneho imitungo yose bazamuha mu rugo bazamuha ukazayitwarira yose." Hoya, no kumutubabarire, twari twibeshye, ni Isabelle wabibwiye Michel. Michel atavuga ati: "Reka reka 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 reka." Michel ahita asimbukira hejuru, atavuga ati: "Reka reka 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 reka, ntabwo nabona n'uriya muntu, niyo yaba afite ibya mirenge, niyo yaba afite amato, niyo yaba afite buri kimwe cyose gikenerwa kugira ngo umugabo yitwe umugabo." Avuga ati: "Reka reka, njyewe ntabwo nabana nawe." Ese ni iki cyateye Michel guhinduka cyane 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 cyane, noneho muri iyi minsi, noneho kugera kuri runo rwego? Ibi ngibi nibyo dushaka kureba, ibyo dushaka kwinjiramo neza turebe. So mwandike muri comment rero. Ibitekerezo byanyu birakenewe, mutubwire impamvu kubera iki Michelle arimo arakora bino bintu. Umunsi twari twagarutse kuri Michelle, niho twari turimo turavugaho. So muri ikiganiro kindi cyaza kuhita gikurikira, turaza guhita tujya mo muri rusange, noneho tugende turebe ibi byose biraza kurangira gute, biraza guherera hehe, biraza guherera byose ibyo dushaka kuza kwinjiramo. Tunababwira yuko rero mutagomba kuba kure, ntabwo mugomba kuba kure, mugomba kuba hafi, mugomba kuba hafi hashoboka, ubundi twinjiramo tumeze neza, dutujije, nta kibazo gihari. So rero ikindi kintu twabibutsa ni ugukora subscribe, kubera ko iyo wayikoze ntago wirirwa wongera ujya gukanda kanda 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 usearchinga ngo My Daughter, usearchinga ngo episode ngo ya 23, ya 22, ngo urebe niba yahagezeho yawe yaho ya. Ni ukuvuga ngo wowe icyo ubona bihita bikwizanira. Iyo wakoze subscribe uhita ubona aka notification, ugahita ugakandaho. Iyo ugakanzeho uhita ubona video yose, uburyo tuba twayivuze, uburyo tuba twayiganiriyeho. Ikindi rero, mutumire inshuti n'abavandimwe kabisa, mutumire inshuti n'abavandimwe nabo baze barebe, baze bakurikirane ino filime nziza ya My Daughter turimo turagenda dukurikirana umunsi ku munsi, 2 kuri 2, 5 kuri 5. So ntimucikwe rero, ntimucikwe. Ibi ngibi nibyo tuje kubahereza, ibintu byiza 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 cyane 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 kabisa. Ngaho niba kandi yuguza n'abaragiye. Murebe izamushimwe. Boss. Nyine. Aba ari igihe ubaherekeza kwa muganga. Alright. Ubu ngubu rero tuvugana, ubu ngubu bita Hunter bakaba bamujyanye kwa muganga. Hunter bamujyanye kwa muganga kabisa. Ese araza gukira cyangwa se ntabwo ari buze gukira? Ibi ngibi byose nibyo dushaka kureba, nibyo dushaka gucingira.